Nongeye kubasuhuza umunsi nk'uyu nguyu, inshuti bakundwa mukurikirana iyi channel yacu ya Bavandimwe TV. Nubwo ijwi ritameze neza ariko mwihangane, turapfa kugenda gutyo uko rimeze bitewe n'impamvu z'uburwayi, gusa sitwabura kwiga ngo nuko ari uburwayi. Wowe tubonye bwa mbere ahangaha kuri iyi channel rero, kora subscribe, umara gukora subscribe kandi harakunzogera ibiganiro byacu bizajya bikugeraho buri munsi. Kuri uyu wa gatandatu muzi ko ari ukwiga ururimi rw'Ikigande cyangwa se ari isomo ryo kwiga. Uyu munsi rero mbere yuko dukomeza kwiga hari iby'ingenzi tuba dushaka ngo tubanze twige. We muntu ukurikirana iyi channel, twayishyizeho kugira ngo ifashe umuntu wese, wowe munyarwanda cyangwa se undi muntu wese ushaka kwiga ururimi rw'Ikigande cyangwa se urundi rurimi rwose waba uri kwiga. Uyu munsi rero tubazaniye tugiye kureba impamvu 5 zituma utamenya ururimi rw'Ikigande cyangwa se ururimi urwo ari rwo rwose uri kwiga. Impamvu 5, ndakwinginze ngo ukurikirane iyi video kugeza aho iri burangirire. Mu kurangira kwayo uraba umaze kumenya uruhande urimo, uraba umaze kumenya nuko uri butunganye kugira ngo ururimi urwige maze urufate. Ntukumve gusa ugitangira ngo ubukuyeho, we jya ukurikirana video yose uyimare. Iyi video ujye uyikurikirana uyimare, mu kuyimara uzajya uba wamaze kumenya uruhande uherereyemo. Impamvu 5 zituma utamenya ururimi uri kwiga cyangwa se ibyo urimo kwiga ibyo ari byo. Impamvu 5 zituma utabimenya cyangwa se utabifata. Impamvu ya mbere ituma utamenya ikintu uri kwiga cyangwa se ngo ugifate, ni ukudaha agaciro ibyo urimo kwiga. Impamvu ya mbere ituma umuntu atafata ikintu ari kwiga ni ukutagiha agaciro. Uramutse uri kwiga maze ntuhe agaciro isomo uri kwiga ngo wumve koko rikurimo, wumve urifitiye ubushake bwo kuryiga, wumve koko iryo somo urashaka kuryiga, nta munsi n'umwe, ndakurahiye, nta munsi n'umwe uzafata iryo somo utararishyira mu gaciro ngo wumve iryo somo rigufitiye umumaro, wumve iryo somo hari ikintu rizakugezaho, wumve iryo somo hari ikindi kintu rizakungura mu minsi iri imbere cyangwa se mu minsi iyo ari yo yose, ngo wumve icyo kintu uri kwiga koko hari umumaro kigufitiye, ngo ugihe agaciro. Niyo wakora iki gufata icyo kintu uri kwiga ntibishoboka. Impamvu ya kabiri ituma utamenya ikintu uri kwiga nubwo babigenza bati, ni ugushaka kumenyera byose icyarimwe. Umunsi umwe ugashaka ngo byose uhite ubimenya, ntibibaho. Cyangwa se ukwezi kumwe ngo wumve byose wabimenya, ntibibaho. Ahubwo mu kwiga umuntu yiga step by step, buhoro buhoro. Icyo wize uyu munsi ejo ukongeraho ikindi, ejo bundi ukongeraho ikindi, ukaguma wiyungura ibitekerezo no kuguma bya bintu bigucengera buhoro buhoro, bigucengera nawe uko ugenda ubigiramo ubushake, cya kintu ukarushaho kugifata. Naho
iyo ushatse kubimenyera icyarimwe bituma ugira uruvangitiranye rw'ibintu, bigatuma icyo wari gufata utakigifashe kuko urashaka kubyigira icyarimwe. Urugero, videwo z'ubonye kuri uwo munsi zo kwiga ururimi rw'ikigande, harimo iz'icyongereza cyangwa se n'ibiki, ugashaka byose ubyigira icyarimwe, cyangwa se ikigande ugashaka ngo ibintu byose uhita ubifata, umenye kugura umunyu, umenye amafaranga, buri kimwe cyose uhita ukimenya uwo munsi cyangwa se iminsi ibiri ube wakimenye, wabaye umugande. Ntibishoboka. Iyo ni impamvu ya kabiri gutera kutamenya ururimi uri kwiga cyangwa se isomo ryose ryurimo kwiga. Reka turebe impamvu ya gatatu. Impamvu ya gatatu igutera kutamenya ikintu uri kwiga ni ugusuzugura amasomo mwarimu yaguteguriye. Iyo mpamvu ni impamvu ituma umuntu adafata pe. Niyo wakora iki, uwo muntu akaba atazigera anafata na rimwe ikintu ari kwiga, akaba atazigera n'umunsi n'umwe kimufasha cyangwa se ngo agifate. Gusuzugura amasomo mwarimu yaguteguriye ni impamvu ikomeye cyane. Mbere na mbere, kugira ngo umenye ikintu mwarimu yaguteguriye ko ari ingenzi, ni ukubanza kukiyumvamo. Ari akantu koroshye wowe uzi, ari akantu koroshye cyangwa se ari ikintu ubona, ni uko ugomba kwiyumva mu masomo mwarimu aba yateguye. Nimba yateguye amasomo y'urukurikirane avuga ku kintu runaka, reka kuyasuzugura kuko muri rya somo rindi yateguye, kuko wabonye ko risa n'irya mbere, urisuzuguye utaramara kurireba ngo umenye icyihishemo cyangwa ikirimo. Nyuma y'iryo somo wenda hari ikindi kintu yashakaga kukubwira akakivuga, wakurikiranye iryo somo ugasanga warakimenye, wowe ugasigara ntukimenye. Niyo mpamvu udakwiriye gusuzugura isomo mwarimu yaguteguriye. Iyo amasomo yose yakurikiranye bihuza n'uko umaze kumenya ibya mbere, bigatuma n'ibindi nabyo bimenya. Icyo ni ikintu nacyo gituma umuntu adakora iki, atamenya ururimi cyangwa se ikindi kintu cyose ari kwiga. Impamvu ya kane ni ukudakurikiza ibyo mwarimu akubwira. Iki nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Mwarimu nimba yakubwiye ngo shushanya, ukavuga ibintu mwarimu ambwira byo gushushanya, reka. Mwarimu nimba yakubwiye ngo, yaguhaye amabwiriza runaka yo kugenderaho, urugero mbahereza nk'ahangaha kuri iyi channel tujya dutanga urugero rwo kuvuga ngo fata ikayi wandike, nubwo amasomo yaba adakurikiranye nk'uko ubishaka, ariko iyo wanditse hari ikindi kintu bigufasha, kuko hari irindi somo riza ryunga kuri rya rindi wize, ugahita umenya ati iri somo riri kunganira ririya nize, ukamenya ukuntu ibintu bikurikirana n'ukuntu ibintu babivuga. Icyo kintu nacyo ni ikintu kigoye, kudakurikiza ibyo mwarimu akubwira, kudakurikiza amabwiriza ya mwarimu. Icyo kintu nacyo cyatuma utamenya ikintu uri kwiga cyangwa se uri muri kwiga. Impamvu ya gatanu ni ukudaha umwanya amasomo umaze kwiga. Kudaha umwanya amasomo umaze kwiga urabizi?
umwanya amasomo umaze kwiga cyangwa se amasomo wize ngo uyahe umwanya, icyo kintu nacyo ni ikintu cyatuma utamenya ururimi cyangwa se ikintu cyose wize utigeze ugihereza umwanya ngo usubire inyuma urebe mu bintu wize, wongere usome ufate noneho bigucengere. Nk'ubu ngubu uri gukurikirana amasomo yacu ahangaha kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV, ugakurikirana amasomo ariko ntubihereze umwanya wimbitse wo kuza gusubira inyuma noneho bya bintu ngo udahuze ufite umwanya wabyo wicare. Umengo barambwiye ngo umugore bamwita umukazi, umukobwa bamwita umuwara, umuhungu bamwita umuvubuka cyangwa se umurenzi, cyangwa umengo empare, esati, sikati. Ugaruke inyuma wongere usubire kuri ya masomo uyahereza umwanya. Niyo mpamvu mba nakubwiye ngo wandike kugira ngo ubone ukuntu uhereza umwanya ya masomo wize, maze wongere uyasubiremo buhoro buhoro, maze agucengere akwinjire ufate ayo masomo y'uri kwiga. Iki kintu cyiteho cyane, kudaha umwanya amasomo yo wize wamaze kwiga ni ikintu cyatuma udafata pe. Iyo utigeze ubihereza umwanya, niyo bateka ibuye rigashya, niyo bakomanga ku mutwe, utarigeze wiyumvisha ko ukwiriye guhereza umwanya rya somo ngo noneho uryicaremo neza uryumve neza, ntibishoboka. Ntago wafata urwo rurimi. Niyo mpamvu rero ukwiriye gukurikirana iyi channel ukayikurikira neza. Wakumva hari ikintu batari kugeraho ushaka nacyo, ugatanga comment ukavuga ati iki kintu cyangwa se mwakivuze nabi, munsobanurire neza. Wakumva hari ikintu udasobanukiwe, kuko wabihaye umwanya uzasobanukirwa byose, ubimenye kandi ube wabifata neza, ubivuge nka nyirabyo. Murakoze cyane abantu mwadukurikiranye guhera aho twatangiriye ukaba ugejeje ku musozo w'iyi video. Umuntu ugejeje ku musozo w'iyi video uri intwari cyane, ndagukunda cyane. Rwose urakoze gukurikirana ino video, ariko icyo nzi ko itagusize nk'uko uri, ahubwo hari ikindi kintu ikongeyeho. Reka isomo ry'ubutaha cyangwa se ry'ejo nibishoboka ejo, nirinyuraho uzarihereza umwanya urikurikirane, maze naryo uryumve, ukurikirane video yose maze usobanukirwe neza ikintu, kige neza, rikagusuzugura isomo mwarimu yateguye. Uryumve neza, wumve koko rigucengeye, nibwo uzamenya ururimi rw'ikigande. Ibi bizi inama zo mbagiriye cyangwa se izi mpamvu, uramutse uzikurikije ibi bintu ukamara kubyikuramo ibyo maze kukubwira, ugakurikiza inama nkugiriye, ururimi warufata pe nawe ukarumenya.